Yanjye nitwa Ndayizeye Ezeri, ndi umugabo, ndubatse. Mu by'ukuri mw'uru rugo tubayeho neza nk'uko namwe mubona muri beza. None muryango mugari wacu, tubonye abashyitsi. Muri uko kubona abashyitsi, ndagira ngo dusabe umusaza hariya ukikiye ikote abanze ajye juru adushyire imbere y'Imana. Narangiza kudushyira imbere y'Imana, bamwita Kimonyo, ariko Sekimonyo ntabwo ari ikimonyo gitoya, ni Sekimonyo. Ubundi adushyire imbere y'Imana, nidusoza izindi gahunda tuzajya tuzikurikiranyeho. Murakoze. Twahima dusenge. Turagushimiye, uri Imana nziza, ishimwe. Uratuma kuki turagushimiye, tugiye neza uri bafite Imana izina, nta kibazo, turagushimiye. None nta gikorwa no kuganira umwami wowe natwe biri nziza kuba twizeye. Amen. Arakoze cyane, Imana ishimwe. Umuryango mugari uhagarariwe n'umusaza bita Gaburiyeri, urabona ko umaze kubona abashyitsi mu muryango wawe. Mu by'ukuri uko bisanzwe, uko byagenda kose, ngo mu nkuru. Umuryango mugari uje utugendereye, kugira ngo muze kunyereka imfura itari imfinya, umusaza turi buganire, akaganira na Gaburiyeri, yajya ejuru, ubundi agahoberana na Gaburiyeri, ibindi bigakurikiraho. Ni kuri murasuhuzanyije, bigenze neza. Wumvise imbavu neza bwite, murahoberanye neza, urumva nta kibazo, nta mpungenge, ntimwibwiranye. Ubwo ahasigaye ni ahanjye. Mu by'ukuri rero muri uru rugo, nyakubahwa Gaburiyeri, umuryango mugari, urabizi dukunda abashyitsi kandi tukanabakira. Ndagira ngo twihuse, uri kuri gahunda cyangwa se uri mu bintu angezeho izimana rigushyikirize, mwakirire abashyitsi, cyane ko bashobora kuba bavuye kure. DJ nawe agerageze anshyiriraho ka kaziki, ubundi abashyitsi urabona ngo nari nasuye intebe uzi kubibusa. Ubwenge bwanjye neza bwite barabuborotse. Sekimonyo ni umuhanga.